Nshutizimana mwongeye kwirirwa. Uyu ni wa mwanya wo kubagezaho ubutumwa bwiza nk'uko twabuhawe na Yesu Kristo. Tumaze iminsi turi kwiga ubutumwa butandukanye, ariko bitewe n'ibyifuzo by'abantu benshi bifuje kugira ngo bagire gusobanukirwa iki gitabo cya Bibiliya, nanjye nabasezeranije yuko mu bushishurirwa nahawe cyangwa se mu bumenyi nahawe mbasha kubasobanurira iby'umwuka w'Imana nanjye yamishuriye. Mu by'ukuri iki gitabo nanjye nacyumvaga nk'uko abandi bose bacyumva cyangwa se uko bakigisha mu myaka igeze muri 23 itambutse, kuko mu bafashe formation ya teoloji nanjye nari ndimo nacyumvaga mu buryo bw'inyuguti n'amategeko. Ariko umwuka w'Imana iyo yabonaga umuhate mfite wo gushaka gukiranuka n'umuhate wo gukorera Imana, yangiriye ubuntu mu myaka itarenze 4 itambutse, nibwo naje kugirwa ubuntu bwo guhishukirwa ibyanditswe uko bivuga Kristo. Amagambo ngiye kwigisha ntago ndiru yarangize yose, nzagenda nyavuga buhoro buhoro, kandi buri butumwa nzagenda mbuha iminota 20-20 kugira ngo butarambirana, ni ukuvuga ngo zizaba ari mu buryo bwa epizode. Ubu butumwa ngiye kuvuga ni ubutumwa ugomba gutega amatwi ukabwumva, kuko nibwo buryo bumwe bwo kugukura mu rujijo n'inyigisho nyinshi wagiye wumva kandi zigutera kudasobanukirwa neza urufatiro rwo kwizera waba uhagazemo. Ngusaba kugira ngo ubu butumwa ubuhereze umwanya ubwumve, ubugirire amatsiko. Nurangiza kubwumva no kubugirira amatsiko, ufate Bibiliya yawe maze utangire gusoma Bibiliya no kugenzura ibyanditswe icyo bivuga kuri ubu butumwa bwiza, kuko ni muri kimwe kiza gukura mu rujijo no guhangayika no kutsikamirwa n'intege nke cyangwa no kuzazanirwa mu kwizera kwawe ngo ubeho utabasha gusobanukirwa ukuri aho kuri. Kandi ikinezeza nuko nabayo mu rugabangabo rwo gushidikanya ibyo nizeraga imyaka igeze muri 23, ariko igihe kigeze umwuka w'Imana angirira ubuntu maze ankura muri urwo rugabangabo cyangwa se muri uko gushidikanya nari mfite. Mu by'ukuri uburyo umwuka w'Imana yabimishuriye nibazaga ko ari rye genyine uzi ibyo bintu, ariko agacu gato ko kubishukirwa katangiye kuza mu myaka igeze muri 5, ariko uko imyaka yagendaga niko byagendaga byaguka ngenda nsobanukirwaho byinshi byimazeyo. Ariko mu myaka itambutse igeze kuri 13 nibwo noneho byaje bintunguye biza bifite ubusobanuro burambuye, ku buryo naje nisanga mu by'ukuri abantu ku isi barayobye biteye ubwoba, kandi abantu barafashe undi Yesu atari Yesu wabambwe, ndetse abantu baragoretse ibyanditswe bava ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, kandi uwo mwuka wateye virusi mu mitima y'abantu benshi ku isi. Birasaba rero ko Kristo agenda abivugurura. Ariko ikinezeza cyane nubwo nagiye mbihishukirwa naje kwisanga abantu benshi ku isi bamaze kubihishukirwa, ndetse hari n'abari babifite kuva kera ariko bicecekeye batigeze batungura ubwo butumwa ngo babuvuge, kuko igihe cyabwo babonaga ko kitaragera, ariko harimo no kuba baratinyaga kubuvuga kuko nabo bisangaga umwe umwe wese abizi ukwe uko abandi batabizi. Ariko Imana ishimwe kuko ari Imana y'umunyembabazi, iki gihe abantu bamaze kuwishukirwa ni benshi ku isi, muri Amerika, muri Aziya, muri Afurika no mu Buraya, benshi batangiye gusobanukirwa ubuntu bwa Kristo. Rero nagusabaga kugira ngo ugire umwete ushoboka wose ubwumve, kandi numara kubwumva nawe ubwoherereza abandi babashe kubwumva. Icyo tugiye kuganiraho rero ni ikintu cyitwa Bibiliya. Iki gitabo ni cyo tugiye kuganiraho, turebe ingingo zigize kino gitabo. Bibiliya ni ijambo riva mu gitabo cyanditswe n'Abagiriki cyangwa se mu gisobanuro cy'ijambo ry'Abagiriki ryitwa Biblos. Biblos ni Kigiriki. Biblos risobanura biblioteke, ni ububiko bw'ibitabo. Ni ukuvuga ngo iki si igitabo, Bibiliya si igitabo, ahubwo Bibiliya ni ububiko bw'ibitabo byinshi. Kugira ngo iyi Bibiliya ibashe kuboneka,
ni ibitabo byanditswe mu myaka 1500 yatambutse ku isi, kandi byanditswe n'abantu batandukanye mu bihe bitandukanye, mu myaka itandukanye, mu minsi itandukanye, mu mezi atandukanye. Kuko igihe cya Mose si cyo gihe cya Yeremiya, Yesaya, Danieli na Hoseya, Zekariya n'abandi, kandi abo bose si cyo gihe cya Kristo. Babayo mu bihe bitandukanye, ariko igitangaje nuko bose buzuzanya kandi bavugaga ikintu kimwe, bavugaga Imana. Sinayita ikintu, ariko navuga ngo bavugaga topic imwe, cyangwa se bavugaga, bahuzaga umurongo umwe, wose baganishaga ku Mana. Ibyo bavugaga rero bose baruzuzanyaga. Byaje kuvumburwa rero kuko muri Isiraeli habaga ububiko bw'ibitabo byinshi. Abisiraeli bafite amateka yo kubika amateka y'ubuzima bwabo n'Imana yabo. Byaje kugera rero mu gihe cy'uko Roma itera icyo gihugu mu mwaka wa 70 Yesu avuye ku isi. Ibyo bitabo byose bigenda bitwarwa i Roma, bibikwa muri za bazilika z'i Roma. Icyo gihe ubwami bwa Roma burabibika kugeza ubwo Kiliziya yaje gutangura, ni nayo ya mbere yaje gutangira gukora amasomero cyangwa se icapiro ry'ibitabo by'iki gitabo cya Bibiliya. Bamaze guhuza ayo ibyo bitabo byose bakwiye i Yerusalemu n'ubundi buvumbuzi bakoze, maze biza kuvamo iki gitabo cyitwa Bibiliya. Bibiliya rero ni ijambo riva mu Kigiriki Biblos, bisobanura ububiko bw'ibitabo. Mu ndimi z'Igifaransa tukabyita bibliotheque. Bisobanuye yuko iki gitabo atari igitabo, ahubwo ni ibitabo byinshi bikusanyirijwe mu gitabo kimwe. Kugira ngo bakite Bibiliya yera, Bibiliya ijambo ry'Imana, abazungu badufashije kwandika Bibiliya mu ndimi z'amahanga, nibo bagiye babiha iyo nyito kugira ngo bizorohere abantu bakiri bashya, bakibatizwa, bagikizwa, kubasha kugisoma, kiba bagisobanukirwe. Ndetse n'aya matitre agenda yandikwa hejuru, ntago muri Bibiliya origine y'ibyanditswe n'abahanuzi cyangwa se n'intumwa, ntago izi titre zihaba, kuko bandikaga ibaruwa bakayihuruturika manuka. None ariko abanditsi b'iki gihe twavuga ko cy'imyaka y'ikinyejana cya 19 bageragezaga kugenda bayitandukanya, bashyiraho za titre kugira ngo abasomyi babashe gusobanukirwa umurongo w'icyanditswe, icyo ushakaga kuvuga. Ngurwo urwo rwego rero rusobanura ikintu cyitwa Bibiliya. Tugarutse rero kuri iki gitabo, ari cyo tubona ububiko bw'ibitabo. Kigizwe n'ibitabo 66, ariko iki ni iki cy'abarokore, icy'abakatolika birarenga bigera muri 70 na, kuko hari igitwa bya Bamakabe, Yudita, Mwene Siraki, bitashoboye kuboneka. Ndetse bishoboke ko hari n'izindi nzandiko za Bibiliya zitashoboye gushyirwa muri iki ngiki, zibitswe, zagizwe ubwiru n'izindi zabuze. Kandi iki gitabo ntabwo ari ukuvuga ko cyuzuye 100% mu bikorwa by'Imana cyangwa se mu bikorwa by'intumwa cyangwa se mu bikorwa by'abahanuzi cyangwa se mu byavuzwe na Kristo, oya, cyangwa imirimo yakozwe na Kristo, oya. Iki twakita ko ari resume idufasha, ariko imirimo myinshi yakozwe n'Imana cyangwa se yakozwe na Kristo n'intumwa n'abahanuzi bagiye bavuga bandika, ntago byose byashobora gukwira muri iki gitabo cya Bibiliya, bitewe n'uko n'ubundi usomye urwandiko rwa Ivanjili ya Yohana 16 irangiza, uyu mwanditsi aravuga ngo hari n'ibindi byinshi Yesu yakoze batabona aho babyandika, ni byinshi cyane, ariko ibyashoboye kuboneka ni ibi. Icyangombwa ni uko bivuga ari Kristo, Kristo mu Mana, Imana muri Kristo, kandi Imana n'abantu, Emmanuel. Icyo nicyo cy'ingenzi. Bike rero tusibasha gusoma twabashije guhishurirwa cyangwa se kumenya, byonyine tubyizeye, bibasha kuduha umurongo wo kugendana n'Imana. Rero iki gitabo kigizwe n'ibice bibiri. Ibyo bice bibiri turahera ku gice cya mbere. Ibi bice bibiri ni isezerano rya kera, hakabaho n'isezerano rishya. Aya masezerano uko ari abiri aratandukanye, afite itandukaniro, kuko rimwe rivuga kuzabaho kw'Imana yambaye umubiri, ni isezerano rya kera. Irindi sezerano rikagaragaza iyo Mana yambaye umubiri iza gutura mu isi, bisobanura ngo ibyavuzwe mu rya kera byasohoreye mu isezerano rishya. Tugarutse rero muri iki gitabo cyangwa se muri iki gice cy'isezerano rya kera, iri sezerano rya kera niryo rifite ubwiru bwinshi. Iyo Umwuka Wera ari guhishuriye
nta gitabo cyiza cyangwa se nta byanditswe byiza biryoshye gusoma bizamura ukwizera k'umuntu nk'iri sezerano rya kera. Ariko none isezerano rishya ryo rikarenza, kuko ryo risohoza iby'Imana yavuze yagambiriye, kuko bita bisohorera mu isezerano rishya. Kuva mu gihe cy'ikiremwa ry'isi kuri Adamu, tukagenda tukagera ku mugabo witwaga Mose. Aho hantu Imana yari ifite ukuntu yabanye n'abantu b'icyo gihe, kuko amategeko yaratarabaho, ikanisa zari zitarabaho, isengero zari zitarubakwa z'Imana. Hari urusengero, hari isengero zimwe gusa z'ibigirwamana abantu b'isi bambazaga. Kuva kuri Adamu ari kugera kuri Mose habonetse amasezerano abiri. Amasezerano abiri yabonetse ni isezerano rya Nowa kumwuzura utazongera kubaho. Isezerano rindi ryabonetse ni irya Abrahamu, izamuha muri we izamukura mu rubyaro ruzangana n'umusenyi wo ku nyanja ndetse n'inyonyeri zo ku ijuru. Ndetse Imana ibimubwira mwiyerekwa atamba n'igitambo, ndetse muri bukatanga n'igitambo cy'umwana we Isaka. Ayo niyo masezerano tubona arakomeza, na Isaka akayibutswa, na Yakobo akayibutswa. Ariko noneho byagera mu gihe cy'Abisirayeli kwa Farawo, isezerano nyasezerano nibwo risohozwa. Tugarutse rero gatoya kuri Mose. Muribuka ko Mose, nkuko ibyanditswe bitubwira, niwe wakuye Abisirayeli muri Egiputa, Imana imuhamagaye. Ariko none tuvuze duti isezerano rya kera, iyo ubajije abantu benshi ukababaza uti se isezerano rya kera ritangirira he rikarangirira he, barakubwira ko isezerano rya kera ritangirira mu itangiriro rikarangirira muri Malaki. Ibyo bintu ntabwo ari ukuri, iyo myumvire ntabwo ari yo. Iyo umuntu avuze ngo ritangirira mu itangiriro rikarangirira muri Malaki, bisobanura ngo abo bantu iyo ubyumva gutyo ntabwo ubuze isezerano icyo ari cyo. Turetse amasezerano abiri ya Abrahamu n'isezerano rya Nowa ryabayeho, nayagiye arishorera Imana yongera kubivuga inshuro nyinshi muri Isaka na Yakobo, isezerano rya kera nyaryo ni isezerano ryakorewe ku musozi Horebu, ubwo Imana yamanukiraga ubwoko bwa Isirayeli maze ikamanukana kubavugisha no kuganira ngo bumve ijwi ryayo. Ubwo yari imaze kubakura mu Misiri, ibambutse inyanja ibageza ku musozi wa Horebu berekeza mu gihugu cya Kanani. Aho niho habereye isezerano ry'ishyanga cyangwa se isezerano ry'ubwoko. Ubwo bwoko bwakoreshejwe iryo sezerano n'ubwoko bwa Isirayeli gusa. Kandi icyatandukanyaga Abisirayeli n'abapagani ni ikimenyetso cyo gukebwa ku gitsina gabo bari barahawe n'Imana yabo, ko ari cyo kintu kizabatandukanya n'abanyamahanga n'abapagani n'abatubaha Imana. Bisobanuke neza rero, ku musozi Sinai Horebu niho iryo sezerano ryakorewe. Iryo sezerano rero ni irihe? Aho niho ikibazo gihita kivuka, kugira ngo abantu babashe kumenya isezerano iryo ari ryo. Igihe Imana yabwiraga Abisirayeli ngo nibegere ku, yabwiraga Mose ngo nabwira Abisirayeli begere ku musozi, maze Imana igirana isezerano nabo. Mose yabahaye imihango yo kwitunganya, gukaraba, kwiyeza, ibintu byose barabikora barabitunganya. Barangije Mose arababwira ngo begere ku musozi, bumvise inkuba n'imirabyo bagira ubwoba bwinshi bituma batinya kumva ijwi ry'Imana. Mose igihe yazamukagarira umusozi yahawe amategeko cumi. Ayo mategeko amaze kuyahabwa, Imana iramubwira ngo nagende ayahereze Abisirayeli akorane, bakorane isezerano nabo. Iyo usomye mu kuva igice cya 20 ugisome cyose, urasanga ari Imana yakoranye isezerano n'ubu bwoko bwa Isirayeli, ariryo ryitwaga isezerano rya kera. Icyo gihe ngo nibwo Mose yaraze umwagazi w'intama cyangwa w'ihene, maze akora igicaniro
atamba igitambo aminjagira amaraso ku gicaniro ayanda yaminjagira ku Bisirayeli bose bavugira hamwe ko amaze kubasomera amategeko bose bavugira hamwe bati ibyo Uwiteka avuze byose tuzabikora barya tuzakanwa kabo iryo ni ryo sezerano rya kera rirakomezwa ubwo Imana yabwiraga Mose ngo nakore isanduku y'isezerano yafashe amategeko cumi kuko amabuye ya mbere yarayamennye Imana imuhereza andi arayabika yabika muri rya sanduku y'isezerano iryo ni ryo sezerano rya kera umuntu nakubaza ngo isezerano rya kera ni irihe uzamubwira uti isezerano rya kera ni amategeko cumi yanditswe ku mabuye Imana yagiranye n'Abisirayeli iryo ni ryo sezerano rya kera rero dusomye mu byanditswe gutegeka kwa kabiri tugasoma mu gice cya kane umurongo wa cumi na gatatu reka twumve uko Mose abwira Abisirayeli kugira isezerano kugira ngo nawe ubwawe uri kumva buno butumwa biguhamirize ko ibyo tuvuga cyangwa se turi gusoma ari ukuri igice cya kane umurongo wa cumi na gatatu haragira hati ababwira isezerano rye abategeka kurisohoza niryo ya mategeko cumi ayandika ku bisate by'amabuye bibiri nanjye Uwiteka antegeka muri iryo muri icyo gihe kubigisha amategeko n'amateka kugira ngo muzayitondere mu gihugu mwambuka mujyanwamo no guhindura murumva ise yuko itegeko ryakomejwe cyangwa isezerano ryakomejwe ababwira isezerano rye kurisohoza niryo ya mategeko cumi isezerano rero ni amategeko cumi aya mategeko cumi afite ubwiru bukomeye afite n'amabanga akomeye nishaka kubabwira ngo abantu benshi twahibikanye cyangwa n'abandi bahibikana bavuga ngo bagiye kwiga teoloji kwiga si bibi kwiga ni byiza turabyemera n'ubundi bumenyi ariko nta muntu ujya kwiga Imana ngo azayimenye Imana ntago ikorerwaho ubushakashatsi si ikintu gikorerwaho ubushakashatsi si zahabu si peteroli si nyamaswa si gikoko si umucanga si amazi akorerwaho ubushakashatsi Imana iyo ishatse kuyimenya irakwihishurira niyo mpamvu muri Luka avuga ngo nta uzi uwo mwana kiretse data nta n'uzi data kiretse umwana ngo n'umwana yashatse kwimenyesha ni Imana ishaka kukwimenyesha ariko ushatse kujya kuyiga mu mashuri ngo urayikorera ubushakashatsi uzayimenye ntabwo uyimenya uyimenya mu nyuguti ariko ntabwo uyimenya mu bwiru bwayo rero ngarutse aya mategeko nzavuga ubwiru bwayo kugira ngo turusheho kuyasobanukirwa amategeko cumi nashakaga kukubwira ko ariyo sezerano rya kera iri sezerano ariyo aya mategeko cumi Imana yagiranye n'ubwoko bwa Isirayeli suko icyo gihe isi itari tuweho n'abandi bantu hariho abantu benshi bayituyeho amahanga menshi yasengaga ibigirwamana n'ibishushanyo ukwezi n'izuba n'imihango yo kuragura no kuraguza no guterekera ibya bayari ibya sherashitaroti milikomu n'ibindi bigirwamana by'amahanga ariko Imana yari yaratoranije ubwo bwoko gusa Isirayeli ko aribwo yihitiyemo kuba ubwoko buyubaha kuba ubwoko buyumvira kandi bufite Imana itandukanye n'izindi mana z'amahanga kandi bafite imico n'imigenzo bitandukanye n'abanyamahanga ndetse hari itandukaniro rinini n'ibanga ryo gukebwa ry'abatandukanyaga n'abanyamahanga ibyo nabyo bifite ubwiru bifite icyo bisobanura byasobanuraga na magingo ya tuzagenda tubibona n'Imana nidufasha nkabasha kubona umwanya wo gukomeza gukora zino audio ariko nta wundi nta banyamahanga abandi bari muri iryo sezerano kiretse bake bemeraga kwifatanya n'Abisirayeli ngo bizere iyo mana y'Abisirayeli n'abikimenyetso bahitaga bakibashyiraho bakabakeba ubugabo bwabo kugira ngo byitwe yuko bemeye kwizera Imana ya Isirayeli Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo iri sezerano rero ntabwo Abisirayeli bashoboye kurigumamo ntabwo bashoboye kurikomeza ryaje kubagora ryaje kubananira
turabibona mu bahanuzi ba Yesaya, ba Yeremiya, tuzabigenda tubibona ukuntu Imana yibacyaha cyane kugera kuri ba Zekariya, ba Hoseya, ba Maraki, ba Zefaniya, ba Nahumu n'abana ba Yona, bose bagiye babacyaha ko bagiye bata isezerano ry'Imana. Rero ndangirije nshaka kubabwira yuko kwari ukugira ngo mbanze nsobanure Bibiliya mu magambo make n'iri sezerano rya kera icyo risobanura n'uko ryakozwe. Tuzagenda tureba aho ryatangiriye, iko ryatangiye n'ukuntu ryaje kurangira, n'isezerano rishya uko ryatangiye n'ukuntu ryaje kurangira. Umwami Yesu abampera umugisha. Yari Pastor Bahati mu gihugu cy'uba Hollande wabagezagaho buno butumwa bwiza. Iyi ni episode ya mbere dutangiye ya Bibiliya. Telefone ni za zindi ni +31 6840 11 549. Uwagira ikibazo cyangwa amatsiko yaza telefona ku murongo wa WhatsApp cyangwa se akarojisitirize nimero ze yambona kuri WhatsApp akazabaza ibibazo. Ubwo uko nzagenda shobozwa niko nzagenda ntanga topic ya kabiri, ya gatatu, ya kane, ya gatanu kuri uyu murongo kumenya Bibiliya. Umwami Yesu abamira umugisha.